Umva ukuri: umuvandimwe wawe, umubyeyi wawe cyangwa inshuti n'umuturanyi yararwaye, urabimenya. Aba wenyine mu irungu, ntiwamusura. Akenera utwo kurya tw'abarwayi, ubwo ndavuga imboga n'amatunda, ntatwo wamuhaye. Igihe kigeze aba arapfuye. Nibwo waje ubyita gutabara kandi ari uguhurura. Hategurwa ikirori, kositimu zirambarwa, imishanana, indabo zihenze, imitungo iramenwa, imva y'igitangaza, isanduku y'akataraboneka, ndetse hakaba n'ubwo muriye n'utwo asize, mukagerwaho na wa muvumo wanditse muri Matayo 23 umurongo wa 14: ibyakorwaga n'Abafarisayo, baryaga ingo z'imfubyi n'abapfakazi, nuko musiga muhaheshye, utwe muradutsemba muri mu birori, ngo niko mwatabaye. Nkubwize ukuri, hakwiye gufashwa abarwayi. Maze muratangira mufata disikuru z'agatangaza, muvuga amagambo yo kumwogeza, muramurata, muramutaka, mwuzuza ibyanditswe mu gitabo cy'uwifuzwa mu bihe byose, Igifaransa 555, Icyongereza 560, ahanditse ko bamwe impano zabo z'agaciro bazizanira abapfuye, amagambo y'urukundo no kogeza no kurata no gutaka bakayavugira iruhande rw'intumbi. Ngo mbega ukuntu ayo magambo yari kuba y'igiciro cyinshi iyaba yarabwiwe iyo ndembe inaniwe, iri mu bwinanirwe, ariko ugutwi gushobora kumva, umutimanama ushobora kwiyumvisa. Umva ukuri: birakwiye ko abababaye bitabwaho bakibabaye, bacyumva. Umva ukuri: birakwiye ko hafashwa abazima, he gufashwa abapfuye, kandi abazima basigaye imusozi bicira isazi mu jisho. Mutegura amasengesho yo kumusengera, kandi mbabwize ukuri, nimusoma mu Mubwiriza, igice ni icya 9, umurongo ni uwa 5, haranditse ngo: "Abazima bazi ko bazapfa, ariko abapfuye ntacyo bazi, kandi nta ngororano bakizeye kuko batakibukwa." Muri iki gice kandi, umurongo wacyo wa 10, haranditse ngo: "Umurimo wawe wose werekejeho amaboko uwukorane umwete, kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo, nta n'imigambi uzahabona, haba no kumenya cyangwa ubwenge." None mugiye kumusengera, mugiye kumwitaho atakiriho, mugiye kumuhuza n'Imana mutari abatambyi, mutari abahuza, nabo babikoreraga umuzima. Reka nkubwize ukuri, ibyo byose ntacyo bimaze, kuko uriho niwe ufite icyo akorerwa, uriho niwe umenya ineza mwamugiriye ikamuherekeza, uriho niwe ushima agatanga amashimwe, uriho niwe umutima we unezezwa n'ibyiza mwamukoreye. Mbabwize ukuri, ibi bikorerwa abapfuye byari bikwiye gukorerwa abazima. Nkubwize ukuri, noneho bamwe mugatangira mukavuga muti: "Naho yagiye reka tumwiyambaze, tumwifashishe ajya turwanaho." Muri Yesaya 8:19 haranditse ngo: "Mbese iby'abazima byabazwa abapfuye?" Se warishoboye? Iyo yishobora hari icyo yakumarira, nawe aba akiriho. Ariko byaranze ararenga, none nawe uramushinyagurira, umukorera ikirori, umwiyambaza, umusengera, kandi ibyo bitagishoboka. Umva ukuri, nimwemere ukuri. Muri Yobu igice cya 14, umurongo ni uwa 21, handitse ko uwapfuye abahungu be bagira ikuzo ntabimenye, bacishwa bugufi ntamenye agakuru kabo, kuko atacyumva, kuko atakibukwa. Bagira ibibazo ntabimenye. Umva ukuri, nimwemere ukuri: ubufasha bwanyu, igihe cyanyu, ihumure ryanyu, amagambo yanyu meza nabwirwa abazima. Ikirori ntigitegurirwa abakiriho, barye, banywe, bishime. Hari n'abashinyagura ngo bagiye kumusezera. Uramusezera se ari kumva? Azabimenye ngo twatandukanye iyi tariki? Umva ukuri, abantu ntibakora iby'ukuri n'imigenzo myinshi: ngizi indabo, ngaya amazi. Mu mugenzi niho bavuze iby'umuntu umwe witwaga Muziririzi bitari byo. Ibyo nabyo si byo, kuko ntacyo bimariye uwapfuye. Umva ukuri, emera ukuri, korana n'abazima mu izina rya Yesu.